Diomande. Alan, duhere kuri saga ya Vinicius Junior. Ejo kwa gatatu coach yari yabitubwiye ko Vinicius Junior ibigano byo kumwongera amasezerano biri busubukurwe n'uyu munsi rero kwa gatatu hageze, ariko ibiganiro still bisa naho nta kintu biri gufata, ariko Sky Sports yo iracyaryama ku nkuru yayo ngo Vinicius azaguma muri Real Madrid. Biteye bitandana. Yego nibyo, hari amakuru menshi agiye atandukanye, yaba ari The Athletic, ubwo turavuga ba David Onstein, turavuga na Mario Cortegana. Sky Sports hari Mario Cortegana, naho ubwo urugero ni muri The Athletic mu by'ukuri, ndetse na Cadena Sal, ndetse no bita Ben Jacobs nabonye yatangaje. Ni inkuru irimo iravugisha benshi, ariko numva ibikoko yabimanuyera cyane, bose bahanze amaso ikiri i Madrid bijyanye nuko ubwongereza nyirizina Arsenal bari optimistic ko bagerageza ko basenyisho bita Vinicius Junior. Uyu munsi rero mu gitondo nibwo uyu musore yageraga hariya muri Madrid City, ubwo ni kuri facility ya Real Madrid, ajyanye ubwo n'aba ajabe myuko, ubwo ni delegation iturutse muri nuze muri Rock Nation, bajya hariya, ubwo ni Real Madrid City, ubwo ni complex, ni hibiro bire Ciudad de Madrid. Abantu mujye ni cy'Espanyol nzakimenya kubera Real Madrid. So ubwo bajyayo bakorana inama na Florentino Perez ndetse na John Calafat, yari yabakoranyije bose. Bimwe mu byo baganiriye nuko bemera uruhande rwa Vinicius Junior, bemera yuko ibyo arimo arasaba bifite logique, ariko nanone kuri Real Madrid ngo bakamwereka urundi ruhande ruri financial. Aho yase Real Madrid ni equipe irimo irakora transfer ziremereye, ni equipe irimo iragerageza kuba yakora ibifatika byose. Reka tube realistic, kugwereza umushahara wa miliyoni zijya kuri 30 ku mwaka biratumarira iki nka club ibona yuko twatugiye kwangiza icyo twakwita ngo ni wage structure yacu? Kubera iki uwo bita Jude Bellingham ari munza yo kongera amasezerano, bakagitekereza akakanya bari gutekereza kwinjizamo bita Rodrigo Cascante. Twavuze ibijyanye no kumugura, ariko ibijyanye n'imishahara ntabwo turumva ngo personal agreements zabonetse. Bivuze ko n'umuntu City nawe azasaba ibijyanye nicyo twakwita umurengera ba Konate, nicyo baje basaba. Real Madrid ikisanga muri tight financial situation yo kutemera Vinicius Junior iby'umurengera. So mu kumuganeza Vinicius Junior bambwiye bati turifuza yuko uguma hangaha, ariko nanone nawe wemere kuba flexible mu kijyanye n'ibiganiro woroshyemo. Vinicius Junior na kampu ye ahagariwe na nyirizina na Rock Nation nabo baranga kuba barekurira Real Madrid urufunguzo rw'itransfer, bavuga batoya reka natwe tugane ku kijyanye na image rights na contract yacu. Rero amakuru ahari atari buze gushimisha yaba ari umukunzi wa Arsenal cyangwa Madrid nuko iyo suspense, icyo kintu cy'ikirere kigaragaza yuko ataraboneka umwanzuro nyawo kirahari. Ariko dore ikintu gihari nyirizina nuko yaba ari London, ubwo turavuga kuri Sober Reality Training Center kuri equipe ya Arsenal, uwo bita Mikel Arteta n'abakinnyi hariya ngo muri kampu yabo ubwo ari kwitegura ibijyanye n'umwaka mushya w'imikino. Ubwo turavuga muri pre-season ubwo bafitanye na match na Real Betis ku isaha 2:30 barimo baravuga bati twese dufite inyota yo kumenya ikirimo kirajya mbere. Hari ikintu cy'icyuka kigaragaza yuko Vini muri office za Arsenal arimo araganirwaho. Mu kuganirwaho nakundi nuko i Madrid batari kumwereza ibyo yifuza. Nkambona rero iyi ni transfer igiye gukomeza kugeza yewe no kumera zicyo twakwita Amerika tukwizarangira hafi mu kwezi kwa munani, gusa nkaho kurimo tukajya mu mera twinjira no mu kwezi kwa 9. bivuze ko iyi transfer yo gukomeza guhoza amaso, ariko still ni ibintu udashaka kuba yakoroshya ibiganiro bijyanye n'icyo nawe yifuza mu cyubahiro nka kontra akinisha ikarita imwe. Arsenal iranshaka, sigaje umwaka umwe ku masezerano, nimutangurisha nimutanyongerera amasezerano nifuza nzagendera ubuntu. Icyo kintu ngo Real Madrid nicyo ikomeza kujongera, ariko cyacagoranye. Ariko ngo ibiganiro bya mbere byasanga aho impande zombi zifunguye ibiganza, na ushaka guheza inguni barashaka kuba bahura hagati. Igitekerezo rusange nuko Vini atifuza guforosa kuva i Madrid. Okay, iyo ni Real Madrid papa, y nada más club de la historia, mejor equipo del mundo. So hanyuma tukiri muri Real Madrid, munyemere mbabwire ko ibintu ari sawa cyane. Umuntu aramutse yifuza ibikoresho bya Tection, biroroshye cyane ko ibikoresho bya electronique byiza biba muri Tection, umuntu wese akabimenya. Biroroshye cyane ko urugero cyane n'ubuzima. Ubwo turavuga ko bantu bafite business cyangwa se ushaka gusinga business kano kanya ukeneye imashini zikora ji, navuga abakeneye gushinga zino business no yazivuga ku mihanda, ukeneye imashini zikora ji, ukeneye imashini zikora zino ji z'ibisheke, ukeneye amafrigo ko bafite amakabari n'ubwo bagenda bafunga utubari. Namunye mu bya Kigali bamaze gufunga ngo utubari mu 380. Ariko
niba kandi ukeneye gushinga business iri kuri standard barugeza za frigo zibahuri zabuze ikindi ku bantu bakeneye gushinga business manini nk'ama brancherie za boucherie bafite ama frigo ndetse n'ama victrine ashobora kujyamo toni inyama kabisa bikinyama za zimeze neza cyane mu gihe kwashaka gushinga za brancherie bafite ijana gutanga amafuru yose imigati y'abakoresha gaze ndetse n'akoresha inkwi bisanzwe ariko niba ukeneye ubuzima bwiza ukeneye business yawe kugenda neza gana bita Tection ubundi ibindi biryohe cyane abakenera amateleviseur namwe rwose mugane Tection abakeneye ibikoresho bitandukanye amabafle abakenera ibikoresho byose biri electronic abantu mukenera amaradiyo meza cyane kabisa abantu mukenera amagas cooker byose birahari muri Tection mubamagare kuri 07 88 24 78 83 0788 24 78 83 bayita Tection. So hanyuma mbabwire ko iyo bita École Internationale de Kigali iri ni ishuri ryiza cyane École Internationale de Kigali barakubwira ngo umwana wawe ejo hazaza huzuye ubudashyikirwa. École Internationale de Kigali imaze imyaka 30 itanga uburezi bufite ireme iramenyesha rero ababyeyi ko kwandikisha no kongera kwandikisha abanyeshuri mu mwaka w'amashuri wa 2026-2027 byatangiye guhera mu irerero icyo bita crèche kugeza mu cyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye college. EIC cyangwa se École Internationale de Kigali yakira abana banyu binyuze muri programme y'igihugu na programme mpuzamahanga. Abarimu bacu b'inararibonye bafasha buri munyeshuri kugera ku nsinzi ku masomo ndetse no kwigirira icyizere guteza imbere ubushobozi bwo kuyobora no kunguka ubumenyi binyuze mu mpaka zubaka icyo bita debate, gukorera hamwe, kuvugira mu ruhame no kwiga ikoranabuhanga kuva bakiri bato. Ibyo byose ni muri École Internationale de Kigali. Mubamagare kuri 0792 40 17 60 0792 École Internationale de Kigali. So Ruganzu duhita tujya kuri iyi saga ya Yan Diomande nayo isa na iri kugenda ikururu ku munsi. Yan Diomande, Mario Cortegana n'abandi banyamakuru batandukanye barimo n'abandi banyamakuru bakomeye ku bindi bitangazamakuru by'umwihariko no mu gihugu cy'Ubudage nabonye Florian Plettenberg nawe avuga ko nono bisa naho byarangiye Yan Diomande agomba kwerekeza muri Real Madrid ariko ntabwo twabibona nyine bitangazwa. The Athletics yatubwira ko iby'ingenzi byamaze kurangira agreement hagati y'ikipe ya Los Blancos n'ikipe ya LB Leipzig miliyoni 125 ndetse na addons ya 15 ubwo ukaba ari package byibuze iramutse ibikuye muri addons zose mwabashije byibuze ku matching package yabihagaze byibuze miliyoni 140 ko biteye yandi yamanitse numva ne bita n'ikipe ya Los Blancos. Amakuru aba mu gihugu cyo mu Budage avuga ko Yan Diomande yamaze gufatana na Rutema ikirere aza mu gihugu cya Espagne akaba byibuze aje kuba ategeze ko hakora icyo bita announcement ubundi cyangwa se guhindura impapuro ku ma equipe yo ubundi akaba yatangiye cyo atanga ubuzima bw'ikipe ya Madrid. Gusa ku makuru duhandukuye muri Athletics bijyanye n'icyo bitanga ni kizere AD asa nkaho yarangiye ubwo twatugeze cyo nagutanga ni announcement yenye gufinaliza ibintu byose bisigaye kugira ngo Yan Diomande yinje mu equipe ya Los Blancos. Deko rero byakabya byatinda byagenda gute CD sima ngo si keso kumara amasaha 28 uhereye uyu munsi itararangira aho byo kwibaza ngo Yan Diomande arinjiramo bikunde. Ikiyongera kuri deal ya Yan Diomande nuko equipe ya Leganes ifiteho pourcentage ya 5% ku byo bazamugurishamo ariko abantu bakibaza batese kubera iki iyi deal yari imiratinda. Ni deal yari imiratinda kubera impamvu zikomeye zijyanye n'icyo twakwita amategeko mu bijyanye na agence. Ni agence yo bita Max Del Management irimo umugabo bita Max Grader baramuza umurejande w'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire ngo n'umugabo wari ufite mu nshingano akazi kuwo bita Yan Diomande mbere ukajya muri Rock Nation. Yego sibyo niwe wamukuye muri za US aho yakinaga ama secondaire amukuye muri Afrika munyuza muri Leganes nyirizi nabakiri kumwe ariko agiye kujya muri equipe ya Leipzig ngo nibwo haje kuba yajya muri Rock Nation. Uyu mugabo rero Max Arenglader akaba avuga yuko hatabayeho
kuzuza inyandiko nyazo no kubinyuza mu mucyo mu buryo gukora transfer imukura muri Max Del management imujyana muri Rock Nation. Baka rero nabo bari barimo barasaba ku kijyanye na komisiyo banavuga bati uwo mukinnyi mugurisha Rock Nation muramenye tutazabarega muri FIFA mukisanga agafaranga ari ari kishyuye twebwe mwitoni izo dosiye mubanze mugire gute muziringanize. Iki kintu rero nicyo cyatumye deal yari miliyoni 120 zakomeje kugenda ziyongeramo amabonuses kujya yaba ari Leipzig yaba ari Rock Nation no kujya ngo Max Del management igira icyo ikura muri no transfer. Niyo mpamvu rero bino bintu byari byabashije kuba bitinda. Okay, so ngibyo rero kuri Real Madrid. Hanyuma aranigeze kwikomozaho ko Carlos SP uyu mukinnyi yamaze kuva mu ikipe ya Levante akaba yatanzwe miliyoni 25 z'amayero zari ziri muri release clause. Ngibyo rero Carlos SP nawe araba umukinnyi mushya w'ikipe ya Real Madrid. So ngibyo rero reka tuze mu kanya gato diri yanoza ya Yandemane ntago mitindamo ejo ashobora gutangazwa. Okay, sawa. Okay, so nibyo ngibyo rero reka duhite twerekeza mu yandi makuru atandukanye kabisa